abayobozi ba Kongo ubwabo ntago bumva akamaro k'ingabo za yasariya kuva zitaratangira kuva erega niyo mpamvu bafata ibyavuye mu biganiro Denis bakabicurika bakabicurika bafata ingingo ya mbere bakayijyana ku mwanya wa nyuma bagazana ingingo ya nyuma yuko bari bamaze kwiheba imihanda yose ibazana ibyo kurya yarafashwe gusa umuhanda umwe watangiye gukora uwuhe wa Minova rwose Nijye wenda Kongo yamwihakana nk'umuntuhoza ari igisambo sikaba ati ntago tumuzi leta kandi ifite ububasha bwo kubihakana uyu rero mugabo ngo ashobora kuba yarafashwe na ingabo za M23 mu gice cyaza cya Karubo Karubo ubwo ni hafi na nuza na Sasake Bwiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV turakuramukije tuguhaye ikaze kuri bwiza.com no kuri Bwiza TV tukifuje igitondo cyiza amahoro y'Imana abane nawe Denis waramutse aramutse uko fresh fresh kabisa miamuka vizuri nzuri sana za habari ni poa ni poa so tukatuje mu kiganiro hirya no hino ikiganiro kigaruka hirya no hino ikiganiro cy'ubwacyo ni isanzure siyo Denis ndabyitiranya rwose ni isanzure ariko tujya mu makuru hirya no hino Denis tugiye kujya he rero turajya mu burasirazuba bwa Congo toujours aho tugiye kuza kuvugana n'umunyamakuru Maisha atubwire uko bihagaze turaza kureba ku mugaba w'ingabo za Congo ubona umugaba mukuru Mwamuzi ko hamaze imisa avuga ko wabaga hari yari witwa ntuza Chitambwe noneho kiwewe nawe ari mu mujyi wa Goma ku munsi wejo turaza kureba kandi Denis no kubyemezo by'inama ya inteko ishinga amategeko iri buterana uyu munsi sibyo Denis inteko ishinga amategeko ya Angola inteko ishinga amategeko ya Angola iri bufata icyemezo kuyoherezwa ry'ingabo za Angola zigomba kuza muri Congo mu kugarura amahoro mu gihe abakongomani baziteze ko zije kugira gute ku Rwanda rwose zikabatsindira umwanzi wabo cyane nk'uko zabigenje mu myaka yashize aho zagiye zibatabara bikomeye yego so twatwakira rero mwebwe mudukurikirana umunsi kundi abaduha ibitekerezo namwe mutabona uburyo bwo kubitanga mwese turabakiriye turabasuhuje Denis twasuza abandi twihuse kugira ngo Denis kandi tubazagaruka ku makuru avuga ko uwitwa Mugabo General Mugabo ngo yaba ari mu maboko ataraye yaba yaracakiwe rwose ari mu maboko ataraye birashoboka ko ashobora kuba amaze iminsi ngo ari mu maboko ataraye ibyo ni ibiri kuvugwa rero Denis dusuza abakunzi bacu cyangwa se bamwe mu bantu bakadasohoka baduha ibitekerezo duhereye kuri Marie Goret rwose waramutse komera cyane ku muntu ujye uduha ibitekerezo ni nyunganizi rimwe na rimwe akaba Prince komera cyane akaba B&M akaba Rutere na Gaita ni Chris rwose bonsoir ariko bonjour now waramutse akaza witwa XYZ dwa rwose nawe tumusuhuze hanyuma uwitwa Muyango Godfrey murasetsa abantu mwaretse sha tureke se dukore iki koko akaza Shadrack akaza Duseke TV akaza Benita Gasore akaza Irambo na Felix Duseke TV nano nagarutse Joyeuse komera rwose Gaston Shimintwari komera Impact P2 turagushimiye nawe komera Emmanuel Malafiki komera Nina Kabonera komera Sagomba Muhila komera Rudahunga Theoneste komera Josué Stanis komera Inosa Kamanzi komera Nyengi Ten komera Enoki Mumbele komera Shirikani Yonkuru komera John Mpunda komera abo bose nabo ndeze ndi gusuza badukurikira witwa Josué aragenda agaruka ku bitekerezo bye Eric Nkuru nziza komera Charles Habyarimana komera Chris rwose aragumya agaruka nawe ku bitekerezo John Rwishyura komera Rudahunga nawe aragaruka Enoki Mumbele agaruka Benjamin Bayingana komera nuitwa impact bari kugenda batanga ibitekerezo habaye uburyo bwo kudiscussinga nabo bwabo Kavira Jean Janine komera Damian Nkaka
komera Damianiro uyu ni umushuti wacu Denis uyu nawe ntajya abura ku biganiro utanga ibitekerezo aranaduhamagara nawe turagushimiye cyane Nina kabonera aragaruka nawe rwose komera amahombi hakiza komera Sagamba muhira komera Habyarimana François nawe aragaruka Gaston komera bose bagenda bagaruka hakaza na Terence Kwizera ndetse na wundi uba muri Saudi Arabia yitwa Yazidi Yazidi komera nawe handi yitwa Shadad na Elijah nawe aba muri Saudi Arabia turabashimiye kubwo kudukurikira kubwo inkunga y'ibitekerezo ndetse na like mugenda muduha yukoze like butwereka kuri kumwe natwe nikoze comment bigaragara ko akurikije ikiganiro ariko kugira ngo bibe byiza Denis abantu badukurikira mujye mukurikira ikiganiro cyose hanyuma utanga igitekerezo kuko uwamaze kumva ikiganiro inyunganizi yaho ari gitanga wumvisha ijambo rimwe utumvishe nandi magambo akurikira nduvuga ngo utumvishe context cyangwa se ikiganiro icyari kigamijwe mu kiganiro twa dufite ikiganiro cyeje cyari kiganiro nyine cy'ubusesenguzi harimo ibitekerezo byacu kwa kesha abasesenguzi azana ibitekerezo akazana n'amafact akazana n'ingero zimwe na zimwe kandi ibyo twakoze so turabashimira ko kudukurikira Denis twagiye tugiye kubanza duhamagara umunyamakuru Maisha atubwire uko bihagaze hanyuma tugaruke tuvuga kwiza cyakuza muri Goma ku mugaba w'ingabo za Congo ni nako kandi turubuze kugaruka Denis kuza muri Goma kwaciwewe ego kwaciwe no ku cyemezo cy'ingabo ku cyemezo cy'inteko ishinga amategeko ya Angola gitegerejwe uyu munsi nyamune kunyungana na Denis ndashaje ndacyari gushaka amakuru y'amamusa nkaho ubona ndi guhugamo gacyukura gusa Tshisekedi yanitakanye ya etat de siège yazanye muri Kivu ya Majyaruguru na Ituri ubwo ni eta ni nabantu ba abayobozi b'abasirikare bayo intara yego ariko bitakana ati bira rwose nago ari ngiye nago cyari igitekerezo cyane none nzi wakoze decision abayobozi bo muri Congo barasitse decision ni wayikoze natangiye kuyitaka none se bavuge karindi bavuge ko ari ntuza wayikoze ari rutundura wayikoze so Denis rero mu gihe Maisha ataranyitaba tuye tuvugana kuri Chiwewe ari mu mujyi wa Goma kuri iki Denis Chiwewe ari Goma si yagiye yose mu minsi ishize ahubwo ako meke twavugaga ngo muri zangabo za yase muri ba bantu nangabo z'u Rwanda zirimo yuko namubonyemo hari ku itariki 11 nibwo Chiwewe yasuye ibicicaro gikuru cya yase muri iki cyumweru n'ubundi za yase yego muri iki cyumweru ku itariki 11 ashize icyumweru kirenda gushira yaje mu mujyi wa Goma yaje mu mujyi wa Goma yakirwa ku cyicaro gikuru ahari icyicaro gikuru cya zirangabo za yase zoherejwe muri Congo amafoto turaza kuyabereka Denis ashobora ko yaraje muri cyagerwa rwa yaruhinanye ni muri cyagiye yararimo aribazwa ahubwo abantu bagomba kujya sake ashobora ko ariho hari harimo barigwa kuri za makazo zuko Congo yashakaga kujyana n'ingabo z'u Burundi muri biriya bice ariko yase kaba itarabyemeye yase yo ntabwo yabyemeraga kuko Congo ari kubyo yaburanaga Denis byari byo none se ari nkawe waye Congo ubundi wabigenza gute Congo byo yaburanaga byo Denis none se wowe ntabwo ari byo kuko i Rwanda ntabwo yigeze mu masezerano yasinye ntabwo yigeze yemera ko izajya ijyana n'izo ngabo za yase ariko yari ifite ububasha bwo kuba yabisaba yes ariko nabyo yasabye so Congo yari yanze rero Congo ingabo z'u Burundi zijya mu gice M23 yafashe Congo ubwo igashaka ko yo bategereza zirangabo za Angola akaba arizo zizaza kuko nizo yari ifitiye icyizere cyangwa se byakwanga ingabo za Congo zikajyana na ntuza n'ingabo z'u Burundi aho rero ngo habaho ikintu cyo kugira gute cyo gutinda usika ingabo z'u Burundi zari zimaze hafi ibyumweru bibiri ziri mu gihugu cya Congo izi ngabo rero zaraje zigomba guhita n'uri zigira gute ziba deployed Denis biza kurangira zigize gute nyine zaroherejwe ejo bundi byaje kurangira ahubwo zima zitinze mu mujyi wa Goma zitaragerayo kubera iki kubera uko kudiscussinga uko kujya impaka byaje kurangira n'ubundi
ingabo za Afurika y'Iburasirazuba zigize gute zitsinze niko navuga. Ingabo z'u Burundi rero ejo twabonye ko ari izindi zageze Igoma. Aho zaje mu ndege y'igisirikare cya Congo. Igisirikare cya Congo nicyo cyoheje indege ijya kuzifata i Burundi irazizana. Ziza rero ziyongera ku zindi zigera mu ijana zari zihari, uretse ko izaje kuri ino nshuro ntabwo twamenye umubare wazo uko ungana, ariko ibyo byose ziraruta izari zabanje. Ubwo rero icyemezo cy'uyu munsi gitegerejwe kiratangwa n'Inteko Ishinga Amategeko ya Angola, aho bivugwa ko hazoherezwa batayo yose. Batayo ura ntabwo ari abasirikare bake, hari ubwo bari abasirikare bangahe Deni? Batayo ngo ibi bari hagati ya 600 na 800. Kuba rero hazoherezwa batayo bivuze ngo nta basirikare Denis benshi pe. Uzi ko baruta b'u Burundi, harya Burundi habanje kujya bangahe? Ijana. Abandi biyongereho nabo kandi sinyeka ko barenze 200 batari ijana nabo. Urumva ko batayo ni abantu benshi, ni abantu bashoze intambara rwose. Baba yari abasirikare bashoboye bagukoraho da cyane, bagukoraho rwose. Bakaba rero aba basirikare 600 Denis bari mu basirikare baje kugarura amahoro mu gihugu cya Congo. Bavuga ko ngo bano basirikare ngo bazajya gucunga umutekano ngo le zone de cantonnement de M23, ubwo ni ahantu abanyeshyamba M23 zizakusanyirizwa. Ndetse bakanarinda n'abantu bagize iriya mekanisme de verification cyangwa IGVM tujya twumva, babandi bajya bitabazwa gukemura impaka hagati y'ibihugu. Ubwo nizo ngabo za Angola ubwo zo zaje kurinda M23 zirinde na abakomoka muri IGVM. Hanyuma Denis aha kwa ngo ngo tuzashyira intwaro hasi Denis igiye kurindwa yarindaga. Ni ikibazo nk'uko uriya mugabo waduhamagaye ejo yabivuze, M23 ngo yahunze ku bushake, siko yavuze ngo barumvikanye ngo irahunga ku bushake itanga intwaro. None se uko byagendekeye ntiye none se ko cyongeye kuzifata? Ni uko nyine imishyikirano bari bijejwe nta kintu yageze. Ubwo se tuvuge ko bazongera kuyashyira wamenya, ariko byose birashoboka. Ngiye icyo navuze ejo muri kiriya kiganiro ni uko ibintu birimo biraba bijya gusa neza n'ibyabaye muri kiriya gihe. Habanje kubasaba guhagarika imirwano kuva mu bice bafashe, ibyo byose niko byagenze. Birangira n'imishyikirano bari bijejwe ibaye nk'impfabusa, nta kintu igezeho, dore ko nayo yatumye bongera kubura intwaro kuko bavuga ko ibyo bari basezeranyijwe nyine icyo gihe bitigeze bikunda. Kuko habayeho n'uburyo bundi abantu bo muri Salamwe cyangwa se M23 ubwabo ngo baje kugirana amasezerano cyangwa se witwa perezida wa Congo yaje kubareba Kisekedi ngo bajyane b'abasirikare b'ingabo ze, ariko birangira Denis batumvikanye kubera kuri buri ruhande buri wese afite ibyo aba akeneye kugayininga muri umwe n'undi akeneye kugayininga mu wundi. So byaje kunanirana rero ngo mu myaka 5 bamaze bari muri Sabyinyo, Denis igihe cyaje kugera avuga ati ni hahandi tugomba kugaruka gutera tugafata ibice byacu tukarengera bene wacu. Nibwo buryo rero baje kugaruka nyuma yo kunaniranwa kumvikana ku masezerano cyangwa se kumvikana kuri buri ruhande kuri cause za buri umwe yari afite ku meza. Aha rero niho M23 yaje kugaruka, igaruka mujyi mu ntambara nyuma y'imyaka irenga iri mu icumi Denis. Iri mu icumi. Denis rero izi ngabo za Angola ngo zikaba zije kugira gute kurinda M23 aho izakusanyirizwa, kuko se M23 izakusanywa ijya he? Hari ngo izamburwa intwaro bari mu buzima busanzwe, kuko Congo yatoye itegeko Denis ritemerera kujyana imitwe y'inyeshyamba mu gisirikare, ntabwo izongera kubaho mu gisirikare. Kandi iriya iwabibafasha barayihaye strategy, ubundi bemerera ahubwo kuba ingabo zigahabwa n'ibikoresho n'ikindi. Yafashe uwo mwanzuro Congo ko bitazashoboka bisacinga ubirebe ugasanga nibyo. Ndabyibuka yako yafatiye nyine M23 ariko yivuguruza ejo bundi ifata indi mitwe yemera kuyiha intwaro n'ibikoresho.
ariko ubwiye ko M23 iyindi mitwe ifata nk'ama auto defense so M23 igafatwa nk'umutwe witerabwoba rero hanga nge nibaza M23 izakusanyizwa cyangwa izakusanyizwa ahantu bajye kuyifunga Denise rega politike ntagari nziza ntabwo ari nziza nubwo tuyibamo bamwe tuyiraramo tukayirirwamo abandi turayorosa kuko nta muntu n'umutamo muri politike naba abandi bajya batubwira ngo ngo muri aba politisiye namwe muyibamo kuko uhinzi ni politike iyo bakamana ni politike ibi byose tubona ni politike umutekano ni politike ni politike aha rero uribaza izi ngabo za Angola zaba zije kurinda aho M23 zabiri no kuyirinda no kurinda abantu muri EGVM EGVM ni abantu bakunze gukora iperereza mujya mubabona nk'iyo habaye kurenga imipaka cyane cyane bikunze kuba ku basirikare iyo umusirikare yarenze umupaka cyangwa akabukurasana ku bihugu byombi cyangwa se ari ugukekana ku bihugu byombi EGVM nibwo iza gukora akazi kayo Denise iza mu iperereza aha rero ukibaza abantu bo muri Sarambwe bazemera kujya kurindwa barindaga Ni ikibazo gikomeye nuko wenda twebwe tuba tubivuga tukabona abantu bamwe baradutera amabuye ariko ibyo bintu byose bakwiye kubitekerezaho uko kurindwa wibaho nk'ikimonima cyangwa ubaho nk'ikintu kitafite ibitekerezo baho nk'umuntu utekereza wibaza ngo bizagenda gute gukadiriya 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 umbare kuzunguza kuzunguza ubwonko ukabuzunguza ikintu twabwiye abantu nuko M23 igomba kwimenya ikareba na bino bihugu byo mu karere bibigira uruhare muri iyi mishyikirano igamije kuzana amahoro inyungu bifite kuri M23 nizo bifite kuri leta ya Kongo noneho bakareba nimba bafite avantage cyangwa urugero twabaha nuko hari abantu benshi hari za experience byavuzwe kenshi ko witwa ntuza John Garang muri Sudani yarwaye intambara nyinshi Denise zo kwigenga kwa Sudani birangira uyu John Garange apfuye avuye muri Uganda mu bintu by'imishyikirano kandi kandi bikava ko Museveni wimusa none niyo muntu ugize gute ufasha Sudani ubonye ko neje bundi yavuze ati nyamuneka muryamira amajanja ati Salva Kiir rwose nawe azagira umuntu umukoraho amuhagazeho rero ntiwamenya impamvu amuhagazeho Byavugaga ko ngo John Garang ashobora kuba yari akomeye afite uburyo ngo yari agoye cyane atari flexible kuko politiki bisaba ko rimwe na rimwe uba flexible hari ibyo wemera kumwe inyungu runaka hari n'ibyo ushobora kwanga ariko iyo ufunze umutwe cyane uragenda ubigenderamo hagati aho rero Meki ni Nairobi hari intumwa hari gutegurwa ibindi biganiro bya Nairobi ngo ni Nairobi 4 nubwo ni ibya kane Kongo yoherejeho intumwa ziyobowe n'uwita Professeur Serge Tshibangu niwe ukuriye n'intumwa niwe uhagarariye umukuru w'igihugu cya Congo ushinzwe n'intumwa ya perezida wa Congo ishinzwe nyine inzira y'ibiganiro ya Rwanda ndetse na Nairobi icyarimwe izi ntumwa rero ziri Nairobi aho bita Naivasha bagiye gutegura inama yindi itegura ibiganiro yiswe Nairobi ya kane ibiganiro ngo biteganyijwe mu byumweru bikeya biri imbere akaba hitezwe rero Denise aho tuvuga tuti reka turebe ese koko M23 izatumirwa cyangwa izongera ihezwe ubushize yarahejwe hejwe kabiri I Nairobi yarahejwe biba ngombwa ko ntuza bahamagara ukwabo Uhuru Kenyatta abonana na bukwabo ariko muri biriya biganiro byari biteranyemo indi mitwe yose ko se ubundi M23 ko mbona ari yifatirwa ibyemezo ubundi zajya guhura kwica n'indi mitwe mu kibazo cyayo gute nta nubwo bahuje impamvu barwana ntabwo bahuje impamvu abandi ni aba auto defense nk'uko bivugwa abandi bo bararwana nabo nk'abantu barwanira akarere kabo ubutaka bwabo gucyura impunzi barabo bararwana mu gihugu nta n'ikibazo bafite ahubwo nabo gushehuza umutekano mukeye so rero ukibaza ukuntu M23 izahura nabo Denise izajya nyine ngo guhura na Kenyatta ubwo hari impamvu so rero ahangaha rero Denise niho ubyibaza ukibaza ati se bizagenda bite niki kizakurikiraho hari ibintu tuvuga abantu bakagira ngo wenda dufite urwango abantu bamwe cyangwa kurundi nta rwango dufite ahubwo usesengura koresha ubwonko bwawe ibaze ko ibi bibaye niki gikwiye gukorwa ese byari bikwiye
guko politike nkuko twavuga politike nta nyungu nta mushuti gira Denise nta numwanzigira cyane ubu numureye akuntu imunsi M23 ba wiringoma bajya bavuga ngo FARDC n'abasukuti baramutse bakoze imishyikirano bakivanga mu gisirikare ibyo byose byahita bishira bahara bavandimwe kose n'abanyagihugu bahara bavandimwe none se ngo nimba guverinoma ya Kongo abayobozi bamwe nk'umuyobozi w'inteko ishinga amategeko nka Christophe Mboso arimo arasaba commanda supreme ubwo ni umugaba w'ikirenga ubwo ni president Tshisekedi ati mutanga igihe ati ribi igihe cyahawe ingabo z'akarere cyo giye na kintu zino ngabo zigikoresheje atugo no gufata icyemezo mu rwane cyangwa se mwumvikane ati wenda reka mu coding ibintu yavuze ati no demande au commandant supreme de FARDC son excellence monsieur Fachi si dans un délai raisonnable ati mu gihe runaka nyine gikwiye la force régionale n'arrive pas à nous soutenir niba ingabo z'akarere zitabashije muri icyo gihe runaka gikwiye zitabashije kudufasha contre l'agresseur kurwanya abaduteye ekereso comprise aider nos ennemis ahubwo bagahitamo gufasha abanzi bacu qui prennent la décision qui s'impose afata icyemezo n'ubwo ngo abayobozi ba Kongo ubwabo nago bumva akamaro k'ingabo za yasari ya kuva zitaratangira erega niyo mpamvu bafata ibyavuye mu biganiro Denis bakabicurika bafata ingingo ya mbere bakayijyana ku mwanya wa nyuma bagazana ingingo ya bo bashaka ko ingabo za yasari zirwanya mu Venetrua cyangwa se n'indi mitwe yose iri muri Kongo mbere yo kubaho ibiganiro no kuzaka intwaro uvuga ngo nuza ya mbere ari political process ya kabiri kaba kwakubaka kubambura intwaro bakajya mu buzima busanzwe iya gatatu ikaba gucyura impunzi iya kane nibanga ni ukubarazakoreshwa imbaraga kurwana Kongo rero ifatiwe cyo kurwana ikakizana ku mwanya wa mbere so aho rero Denis niho ubona ko hano hantu Mboso ni nawe ni n'umwe mu bantu rwose bashyigikiye igitekerezo cyo kohereza zirangabo za Angola kuko RFI numvishe imukotinga avuga ati zino ngabo zaradufashije muri 98 ibiki n'ibiki ati zino ngabo za SRL riba zidakora akazi tuzitezeho ubwo ni ukuturwanyiriza abo yita abanzi ati rwose izo ngabo zatuvira no mu gihugu ati zikwiye kwirukanwa so ibyo rero urumva ibitekerezo bya president inteko ishinga amategeko akenshi biza bihuza n'iby'abandi bakongomani ariko bose ntibagira gutegereza ntago basoma umwanzuro uri muri biganiro byatumye ingabo zijya muri kino gihugu wagira ngo bafatamo ingingo imwe bo bifuza ibanogeye akaba ariyo bagendera gusa izindi zose n'ukuyoborwa na emotions ukuyoborwa na emotion Denis ikibazo cy'abakongomani gikwiye kubaho kirebwaga mu buryo bwaguze kandi mu buryo buri rusange ntarebwe uruhande rwa buri umwe cyangwa uruhande rwanjye ngo ndebe uruhande rwanjye ntarebye n'urwabariye kuko ino nteko ishinga amategeko ya Kongo iyobowe na Mboso ni nayo ya declaré M23 nk'umutwe witerabwoba ikindi bibuke ko uko bashoza intambara bifuza kurwana niko rubanda rurimo rukubitika reka twitabe Maisha yes Maisha yes waramutse waramutse neza twakiriye mu kiganiro isanzure yego amakuru y'ubwino twaramutse neza nacyo mu karere ka Rubavu mu mujyi wa Goma muraguma ikirere cyiza n'akabeho turagira ngo tukubaze noneho uyu munsi none mu gihe cyashize twavugaga ku bijyanye n'intambara ku mirwano yayigeze kubaho kandi cyari igihe cyo kubaho cyo guhagarika intambara hakaba ibiganiro uyu munsi none hatari intambara ibintu biteye gute Maisha ya nibyo ngira ngo umwuka ni mwiza haba ku baturage batuye mu mujyi wa Goma abari mu nkengero zawo buryo yutumva amabombe yutumva amasasu isaha n'isaha gishobora kukugwaho kitaguteguje
yewe no ku ruhande rwa 2023 naho abaturage baratekanye kuko bari barazengerejwe n'amabombe. Urumva umwuka uhagaze uri aho ngaho ni uwo nguwo, ariko akaba ari n'umwuka wo gusubira inyuma kwa 2023 kwinjira ingabo z'abarundi mu byerekezo bitandukanye. So nyuma y'uko ingabo z'abarundi zihageze Mahisha, ubu bimeze gute aho M23 yavuye muri Kingi, muri Kirolirwe n'ahandi bateganya kugera? Nyuma y'uko M23 yavuye hakaza ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ari ingabo z'abarundi, ubu bihagaze gute? Urumva bagiye bakorana inama n'abaturage, abaturage urumva bari bagize ikibazo bavuga bati se ko twari dufite umutekano, hakaba haje izindi ngabo. Ubwo rero abayase ingabo za yase zagiye zikorana inama n'abaturage bafatanyije n'abarwanyi ba 2023 bagerageza kuganiriza abaturage. Ni cyiza abarundi ururimi bavugane rumwe n'urw'abo baturage barumvikana. Gusa amagambo babwiye ku mugoroba ku mushake babwiye ko bari kumwe nabo kandi bagomba gutekana, uretse ko M23 n'ubwo na kure yabo nayo iri hagana hehe? Ni muri metero bibiri. Muri metero ubwo tuvuga uvuye mushake ubwo ni hehe nyine? Ubwo nkawe uhazi ni za Ruvunda. Iri Ruvunda. Hanyuma Mahisha, mu mujyi wa Goma ho ubu ngubu umwuka uhari uteye gute? Ya umujyi wa Goma nyuma y'uko bari bamaze kwiheba imihanda yose ibazanira ibyo kurya yarafashwe, gusa umuhanda umwe watangiye gukora. Uwuhe? Wa Minova. Bya bitoki byavagayo byatangiye kuza, urumva y'uko ibyishimo ni byose. Ibyishimo ni byose, ariko uretse ko hari amakuru dufite y'uko n'indi mihanda baza kuza kuyirekura, bari bategereje ko ingabo za EAC zihagera, ubuhahirane bugakomeza. Yego yego. Muri make abanyegoma ubu wa mugani inzara ngo iyo mu nda ngo ndarimo akaremereye niko bavuga. Iyo katarimo rero umuntu ntabasha kuba yakwinyagambura. Ntabwo wakwinyetse urana n'ubwo wakwinyagambura. Ikindi twamenye ni uko ngo mu mujyi wa Goma umugabo w'ingabo za Congo yahaje, ibyo byo waba ubiziho? Ya muri iyi minsi byo abayobozi benshi baranahaza kuko bari muri procedure zishobora kwerekeza ku biganiro, niyo makuru dufite. Kuko nabo barimo barapushingwa. Urumva M23 ibyo yasabwe yarabikoze. Yego. Ese mwebwe ibyo musabwa murabikora? Ibyo kenshi cyane muzagenda mubabona bazi akabuza byo kugera mu gihugu aho bazagera ari benshi. Yego. So Mahisha, Karame, turagushimiye ugumya ukurikirane. Yego, murakoze. Yego yego. Ubu ni Mahisha rero uvuga kuko uko bihagaze uko bihagaze muri iki gihe. Denis, ngo inzira y'ibiganiro ngo hari inzira y'ibiganiro Kongo yabiteganya kubyemera? Irabonerega Kongo Denis, bizaterwa nuko ingabo zangura zizaba zije. Ingabo zangwa niziza mu murongo wo kurwana no guhangana na M23, Kongo ntago izaba igikeneye ibiganiro nkurikije uko nyibona. Ariko igihe ingabo zangura zaza koko nkuko bivugwa zije kurinda amahoro zitaje kurwana, kuko zishobora kuza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ikizwi icyo nuko Angola ifitanye amasezerano. Ayo masezerano ashobora gukora mu buryo runaka bijyanye n'ibyifuzo cyangwa se n'ibiri mu masezerano igihugu cyagiranye. Ariko nawe RFI ntabwo ujya upfa kuyifungura. Hano hari inkuru bakoze ngo l'hypothèse d'un déploiement de contingent angolais ifungurira ngo suscite des espoirs. Ati kohereza nyine igitekerezo cyo kohereza ingabo za Angola mu burasirazuba bwa Congo, ati byazamuye icyizere. Tshisekedi byashoboka ashobora kuba yabivuze ejo, nabonye avuga ibintu byinshi, ni naho yavugiye ko
atari we uri washyizeho leta za gisirikare ubwo ni nako abaguverineri b'abasirikare ati leta de siège n'est pas mon invention ntabwo yengiye wayihimbye mu nyuma y'ubwo ndenze tutajyanga bivuze gutyo nuko itatanze umusaruro ko nta n'ikimari y'abakongomani ya izanaho atayizanaho kuva ikiriho abakongomani barapfaga inariho still nubarapfa nubaracyapfa so aha rero niho Denis uyibaza uti ni hariho kwivuguruza kuyu muyobozi ya nkuru rero ya RFI nabashije kuyifungura ni iyo nyine nayo mvuze ifite umutwe uvuga ngo kuza kw'ingabo zangora mu burasirazuba bwa Kongo ati byazamuye icyizere ku banyekongo nayo iragaruka nyine kuri iki cyemezo gitegerejwe kuri uyu wa gatanu cy'inteko ishinga amategeko ya Angola aho igiye gusuzuma iyoherezwa ry'izo ngabo mu burasirazuba bwa Kongo guverinoma ya Kongo ivuga ko nyine nk'ibyo twavuze ikizaba cyabazanye kurinda zone de cantonnement de M23 et la protection des membres des mécanismes ad hoc de vérification zizaba ziyobowe n'umujenerali w'umunyangora yego ino nako ino IGVM yobowe n'umujenerali w'umunyangora yego ubwo wenda niwe bazabaje kurinda none inkuru igakomeza inkuru yanditswe n'umunyamakuru Patient Rigaudi n'umukoresponda wa RFI i Kinshasa urumva ni n'umunyekongo somehow ati les fortes attentes des Congolais vis-à-vis de l'Angola s'expliquent avant tout par leur méfiance vis-à-vis d'autres pays notamment certains pays membres de la communauté des États de l'Afrique DRC ubwo nyine akavuga ati icyo abanyekongo biteze kuri zingabo za Angola atanini biraterwa no kuba aranenga nyine imyitwarire ngo y'ingabo nako abagize umuryango wa Yase agakomeza avuga ati ari la présidence de la République au gouvernement au parlement et même dans l'opposition on se méfie par exemple de l'Uganda que c'était acquise d'être en intelligence avec le Rwanda akavuga bati haba ku rwego rwa présidence de la République muri gouvernement ya Congo mu inteko ishinga amategeko ngo ndetse no muri opposition ati ntago rwose bakozwa nk'urugero Uganda bati bamwe bavuga ko bashinja ko yaba ikorana bya hafi n'u Rwanda noneho bakongera bati d'entourage de Félix Tshisekedi beaucoup l'appel d'agression rwando-ugandaise de 1998 ati mu bantu begereye Tshisekedi ati benshi bibuka ngo ubushotoranyi bw'u Rwanda n'abagande bwabaye mu gihe cy'1998 yego ngo et l'appui apporté par ces deux pays a la rébellion du RCD bakavuga ngo n'inkunga bino bihugu bibiri ngo byateye umutwe wa RCD ngo ni ese diffère de clinaison n'utundi dutwe nyine tuyikomokaho ngo il a aussi la méfiance vis-à-vis de la force régionale de l'EAC elle-même ati rero n'izi ngabo z'akarere nazo ubwazo nta kizere mu yandi magambo bazifitiye none ino nkuru ikagaruka kuri Christophe Mboso twavugaga ati kuwa gatatu ushize le président de l'Assemblée nationale a décrit ouvertement cette force dont les troupes donnent l'impression d'être en villégiature sur le théâtre des opérations militaires et dont la présence risquée de devenir inutilement onéreuse nyine Christophe Mboso bagaruka ko kuwa gatatu ushize yavuze ko izirangabo za Yase zagiye gupfusha ubusa gusa amafaranga hariya nta kindi kintu zimaze ubu ni perezida w'inteko ishinga amategeko yego noneho kano kantu wenda ari nako nasoreza inkuru yose abayishaka barajya kuyisanga aho iri kuri RFI ati même dans l'opposition beaucoup voient dans l'Angola un allié beaucoup plus fiable que les autres pays ati ndetse no muri opposition mu batavuganwe n'ubutegeko n'ubutegetsi benshi bafite icyizere babona Angola ikwiye kugirirwa icyizere kurusha ibindi bihugu yego ngo certains rappellent que c'était grâce aux membres de la SADC, d'Oro Zimbabwe, la Namibie et surtout l'Angola que Kinshasa n'était pas tombé en 1998. Ati benshi bibuka ko ari kubwa SADC, kubwa ibihugu bya SADC birimo Zimbabwe, Namibia, n'Angola, Kinshasa kuba Kinshasa itaraguye cyangwa itarafashwe muri 1998 ngo igwe mu ntoki za RCD ngo yari ishyigikiwe n'u Rwanda. Urumva ibi nibyo tumaze iminsi tuvuga hano kuri Bwiza TV n'abandi urabona ko abanyekongo koko baribuka Angola ni nacyo kintu rero bayitezeho kandi bazi ko SADC ntabwo yigeze icana uwaka na M23 cyangwa se ibindi mitwe yose iza kurwanya guverinoma ya Kongo
So Denis rero niko bimeze nguko uko bimeze nguko uko Kongo yo ifite inderogamo iri kureramo ingabo za Angola. Iyi nderogamo rero nishobora kujya gutukwereka nicyo kizakurikiraho nyuma yo kuzahagira Denis. Uyu munsi nibwo ziri bwemezwe biri bwemezwe ko n'inteko ishinga amategeko ya Angola ko izingabo zigomba kuza mu gihugu cyangwa zitomba kuza. Bivuze ngo ejo cyangwa ejo bundi inteko uyu munsi ishobora kuvuga ati turi tayari ingabo nizigende bikavuga ngo ejo zirahita ziza cyangwa guhoza ubuzi ziri standby kandi icyemezo kiri buvariya na muntu utakitega 89% kujya cyangwa 90% iraneye kwiravivura kohereza zinungabo nakabuza. So Denis rero tujya ku musozo kugira ngo twagutinda izo ni inkuru muri buze kugarukaho mu kiganiro ruvugiro turebe no kubiri kuvugwa ku General Mugabo. Huzi General Mugabo Denis? General Mugabo ni umujenerali ufite uyoboye ama operasiyo ya FRDC muri biriya bice bya za Sake. Umwe mu bajenerali bagiye bavugwaho kwica abatutsi benshi ndetse n'abantu bavuga ikinyarwanda cyangwa se badushyigikiye ibitekerezo by'interahamwe. Denis njya mbona abanyamakuru muri Kongo bapostinga amatangazo ya FDL. FDL dore yanasohoye nyine n'irindi tangazo ryaje rikurikira ibyatangajwe na Patrick Moya yavuga ati umuryango mpuzamahanga ukwiye guhatira u Rwanda kumvikana FDL nayo nyuma yaho yahise isohora itangazo risa nk'iryunga mu byo Moya yavuze. Ikindi kimenyetso nyine kiba kigaragaza ko muri make Moya ni umuvugizi wa FDL. Yes, niko twavuga. Denis rero uyu mugabo ashinjwa n'abantu bo mu gice cya Masisi kwica abatutsi, gusahura inka zabo, gushimuta, hari nabo ngo yagurishaga, hari n'abantu bapfuye barimo abo abavandimwe abantu bamwe namwe bagiye baduhamagara tugira ati uyu mugabo uyu agiye kubera mugabo wibuka ko hari n'undi waduhamagara tubwira ko impanga ye yuwishwe yari yaburiwe irengero. So bagiye baduha amakuru menshi cyane, hari n'uwatubwiye ko batanze amafaranga ibintu by'ubusa n'ubundi baricwa, yego hari n'uwatanze amafaranga n'ubundi bikagenda biby'ubusa. Abantu bakurikira Bwiza TV rwose ubwo buhamya bagiye babwumva. Uyu mugabo rero akaba ari umuntu umaze igihe kinini, bamwe bavuga ko yahoze ari igisambo, ari umujura nyine ngo bakiri n'abana baba bati wapfa mugabo wapfa mugabo. Ngo yahoze mugabo nawe wundi general yitwa Ndewane Mayanga, ngo batarajya muri FARDC bari basanzwe bafite imitwe y'inyeshyamba y'abajura, ni imitwe y'abajura. Aba bagabo rero ngo bakaba barazengerezaga kari agace, aho rero ngo haje gusubiza abarwanyi kubajyana mu gisirikare uyu mugabo na Mayanga nguko bisanze muri FARDC. Haje intambara y'u Venezuela rero ngo ampa iki operation yihari ya kurwana na bari urumva yarahereza abonagana barwana na Venezuela kuzamuka kugera za Masisi. Kwa ko mugabo nawe ashaka kuba akomoka muri biriya bice gice cya Masisi. Bigera igihe rero uyu mugabo akomeza kuvugwa n'abantu byaje no haje no gusohoka amajwi abantu baba ngo yararimo avugana na Kisekedi, nubwo we bamwe bashidikanyije bitari ibyo cyangwa se bishobora kuba ari nabyo, ariko wakora fact check uvuga ati sibyo cyangwa umwe ati nibyo. Ariko icyari kizwi icyo nuko uyu mugabo yavuze muri iriya ishu ngo bamubaza ati General Omega ari hehe. So uyu mugabo rero biravuga ko ngashobora kuba ari mu maboko atari Denis cyane, ni amakuru arimo arasirikira ku mbuga nkoranyambaga byanavuzwe mu gihe cyashize bakimara gufata igice cya Masisi kinini. Kongo yahawe amahirwe yo kutajya gute yo kurinda Sake, bari bahawe amahirwe yo kurinda Sake we n'abandi, we na Mayanga bati noneho nibahafata mushaka mu kinyo byaravuga ko ngo rwose agatweke kare kare ku isahani avuga ati noneho niyo last warning. So bikaba bivuga rero Kongo ashobora kuba yarafashwe na Muventura wa Denis. Yaba ari insinzi ikomeye kuri Muventura gufata umujenerali. Ese Muventura irwanira mugabo? Oya, ufata umujenerali ya M23 yabikoze amateka. Ntabwo ari kenshi wakumva ku rugamba hafatiwe umusirikare w'ipetiringana gutya. Kaba ari agashya rwose. Nijye wenda Kongo yamwihakana nk'umuntu wahoze ari igisambo, sikaba ati ntabwo tumuzi. Leta kandi ifite ububasha bwo kubihakana. Uyu rero mugabo ngo ashobora kuba yarafashwe na ingabo za M23 mu gice cya Ruza cya Karubu. Karubu ubwo ni hafi na Ntuza na Sake. Muri make ubwo bashobora kuba amaze nk'ibyumweru icyumweru cyangwa se ibyumweru hafi ibyumweru bibiri ari mu maboko atari Denis. Ariko ubwo urumva ariko ubwo umunsi azigaragaza bizaba ari igihuha, umunsi atazagaragara azaba koko yarafashwe cyangwa se yaragiye yarajyanwe ahandi. Gusa M23 ntabwo iremeza ayo makuru,
Ibyo turi kugira ngo ntirapfa no sizapfa kubyemezo. Mu iyi minsi ntago ariko njyewe na ari njyewe nakuntu ntabyiga yaba ari nzira ari njyewe nabyiga byari n'uburyo bwo guhumuriza aba bantu mvn turi nabyumva bwari uburyo bwo guhumuriza aba bantu bajya baduhamaga no kurushaho kubika ubwoba mu ba adversaire kuko gufata umuntu w'umujenerali rwose mugabo ariko bavuga ko atari umusirikare uhambaye kereka bafashe ntuzacitambwe cyangwa ciwewe ariko ubundi Kongo buri hari igihugu na kimwe kirusha abajenerali benshi ra Kongo se ako shaka kufita generali benshi kabisa. Reba bari mu buhungiro. Reba bari abari abarwanda hepfo mu gice cy'amajyepfo. Abiti abo mu nyeshyamba. Abo mu nyeshyamba. Kongo ifite benshi cyane. So Denis rero nguko inkuru iri kuvugwa niyo ngiyo ubwo nitubize tuzabimenya. Reka dusoreze ikiganiro cyacu hano Denis ndibaza ko ntandi makuru dufite yandi. Tuyavuze mu buryo bw'impine. Ibindi barabisanga mu kiganiro uruvugiro. Yego. Mukomeze kugira ibyiza rero mwari kumwe nanjye Meki Kayiranga. Na Denise Ngiyumva. Abashaka kutuvugisha nimero zacu ziri hasi ziri gutambuka. Mutuvugishe muduhamagare mutwandikire. Mukore comment mukore na reka nyamuneka muturemere murebe ibiganiro byacu. Rwose mukoreshe ya turabinginze. Mukomeze kugira umugisha w'Imana. Naho ku munsi w'ejo mu kiganiro isanzure ariko ku mugoroba ntucikwe n'ikiganiro uruvugiro. Murakoze cyane. We'll be right back.